Bite se ko wambaye gutyo? Wese ko wambaye gutyo? Njye ngiye mu muganda, ndimo ndakererwa ahubwo. Oya urasigara, sigara, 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 sigara. Uko wambaye gutya, si uko wambaye gutya neza bimeze gute? Nyine ngiye mu kazi. Oya sigara mu rugo, njyewe ngiye kujya mu muganda nanga ibiganiro. Never. Barakubesheje ari. Oya umva. Ndakwiyambira none se nyine reka kwigira. Ngiye gukora umuganda nanga n'ikiganiro mpite ngaruka. Kujya mu muganda no gutanga ikiganiro nanjye ugiye mu kazi ugiye kuzana amafaranga ari. Ese uko wambaye neza gutya ari umuntu ujya wese wari ugiye ngo wari ugiye. Ngiye mu kazi nase uruzi. Mu kazi oya urasigara mu rugo njye ngiye gukora umuganda. Sigara mu rugo se kubera ko. Please stay stay. Kandi ujye wumva ibyo umugabo akubwiye. Ariko se ko ufite umugabo ntabwo ibyo ngibyo nabyemera. Sigara mu rugo nta mukozi dufite nagaraza. Kujya mu kazi. Ah no, ndabitegetse sigara. No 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 no, ndahubwo ndakinze. Utanyingira. Ah. Go. Ni umukinga arakingura. No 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 no. Kingura ariko. Sheri basuje ko ntunganyiriza utuntu ko ndi kwihuta. Gira vuba nihute dore amasaha ari kumfata. Ubu se iyi shati yose uri bwaze kuyikenera? Ya nayo yishyire mushyiremo n'udukweto nka tubiri. Ya uko nzaza ejo nimugoroba nk'izi saha tu. Ese bibaye ahubwo ugeze. Ya zana ngende na. Ya shyiramo shyiramo. Byose dushyiremo na byose biri. Twadufima dushyiremo turinde izuba. Byose nagupakiriye. Okay okay. Sawa rero. Kazi keza. Okay, wiyiteho. Uzagaruka ryari? Ejo mw'iki gihe. Ya wiyiteho nubwo nahari uzi guteka. Narebe. Ugiye wiyiteho nta kibazo. Ndarya nta kibazo. Okay. Kuba ugiye mu kazi. I love you. Nawe wiyiteho. Nuko urakoze cyane shu. Sawa sheri. Sawa. Urakoze. Ando. We. Mbonye cyohoshye kiragiye sumbaza ngo kigiye muri ka kazi kadashinga katabyina. Ntari bizire. Ese ko hose hafunguye yagiye ngo ino nta kibazo. Ntukajye umutinya wowe. Sha nta kibazo ibyo kunywa birahari nta kibazo uri bugire. Ngwino harafunguye. Wamukingiranye? Okay, turi bwirirwane naribe ngwino. Sawa. Ubwo ndagutegereje. Okay. Naze twigire mu byo tujyamo. Uriya mugabo nitesha mutwe nuko umuza ku nkeke. Ngo sinzasohoka muri iki cyumba. Uretse icyumba se na hoteli sinzayijyamo. Be. Oui. Umeze gute? Wahageze se? Wow. Yari bravo. Ça va? Umeze ute se? Sinjye ubonye kiriya kigabo kigenda. Ah, yari yanindeye. Namwohereje yanga kugenda burundu sinjye ubonye agenda. Ndananiwe nanjye mbeshye rya shyano ryanjye tubana ngo ngiye mu muganda ngo n'ikiganiro mu baturage. Umbwiye ko wamufungiranye. Ubona nashize reka nshire mu kadege aho. Wishyiramo reka nanjye nyishyiremo. Ariko reka njye reka mbe ndetse narebe. Nundi azagaruka ejo. Se Jari wari uri aho? Ubwo nta nubwo wari unkumbuye. Induru z'abadamu utangiye guhamagara. Se nk'uyu nguyu uri kumpamagara koko reka mwihorere. Umeze ute se? Cameze bona ibi. Dore ingo zidukozeho zidashobotse. Reka mbanze ndyame. Ubundi iyo twibanira nk'ubu ngubu mbere hose. Nk'ibyo byose se uzi kwicuzamo ndiho. Nabikubwiye mbere yo hose. Akabati k'umugabo wawe makoste barimo. Mba napanze reka sinakubwira ariko si sanyuzwa. Ndashaka kubanza kwandugutseho gato. Nta kibazo. Umunsi wose ninjye nawe turawufite. Iruhukire naribi. Kwanza umfasha ka koti kwanza. Reka ngukuremo tubanze twiruhukire. Ugiye guhita unshiramo burundu burundu. Oya iruhukire naribi yagiye gose. Iruhukire ngukuremo kugenda mu kagoroba numva umunaniro wacizemo. None se wari umeze utahuka? Ameze neza sha. Ntago ryashana. Karamamagara. Ninde se yigutesha umutwe washize mu kadege ko kiri kumamagara. Cyo kigabo. Oui. Muraho. Oui. Mashini mana we waretse nkayikuzanira aho ngaho utaragera mu rugo ko byagutinza. Mana yanjye nta kibazo ngwino. Sawa. Sharike we, cya kigabo kiraje. Ndagutsimba he wakintu. Ndagutsimba. Araje wambaye ubusa iyi garidirobe wajyamo. Aha aragarutse yibagiwe ngo mashine. Ubuse urajya munsi ya matora bikunde. Mana we, Jari urajyaye. Ehe. Ubuse uyu mugabo none se ndaguhagarika ye nk'igisitati se mana. Mana we, itsimbe irukanka pu irukanka. Yarankozeho neza uyu nguyu nawe. Cicika. Suko pfore niyo munda ngotse. Kuko si uyu ndamugira cicika cicika araje cicika. Cicika cicika araje. Sheri waje se? Ngwino nta kibazo. Ngo bikugendekeye bite? Hano hanze kwa nyine. Cyangwa ubonye kombureye nawe. Oya nibagiye mashini yishyiremo. Mashini? Uhita igikombe cy'amazi. Izuba riri hanze aha ngaha. Gushyiramo mashini? Shyiramo mashini. Nagupakiriye byose ariko. Wari wayishyize ku muriro ntabwo ugeze ushyiramo. Yishyirije mu gishyiramo. Ariko se wowe koko. Banzime n'amazi. Amazi yashize. Jibu yashize uwo natumye kuyinzana ntagaragaruka sinzi aho yaheze. Yanyuma nayo kuri robine nta kibazo niba konjemo gake. Ubu sura yanywe ntago gutera ibi gripe. Oya nta kibazo ndayanywa. Oya Jeri wijya mu bwiherero ntabwo urasa nabi. Ntabwo nari nabukora kuva wagenda. Oya ntabwo ndabukora nabo nabanesha umutwe. Nabanesha umutwe ku kazi. Oya byihorere toilette irasa nabi. Ko mutabukoze se? Umukozi namubwiye sinzi ibyo yagiyemo nanjye. Yicarire rwose ibya toilette isuna yigiyemo uyu munsi irasa nabi. Urasubira ku kazi se? Gira ndabikubwira nta kibazo. Sheri amazi nayazanye. Sheri bibaye se? Nawe ntabwo uri bujye ku kazi. Ndabona bihindutse, ndabona babaye sense nubwo nayibonye. Kubera iki se bigenze bite? Ariko nta kibazo mbona n'ikizuba kimereye nabi. Akira amazi numvaga ko uyu munsi uri bujye ku kazi nyine. Oya ntacyo ndirwana nijyana. Nawe. Ahubwo ndibutse ahubwo. Imana ishimwe. None ngiye gusigara hano. Uzi ikintu ugiye kunkorera? Ugiye kujya kuri banki uzanye amafaranga yo. Kuri banki se kandi? Ubu ngiye kwirwa hano ndashaka ko tujya n'akaboga. Akose Sheri nandi mafaranga ufite ku buryo utakurirwa n'uma kuri banki. Ntabwo ahagije urajya kuri banki nzanye amafaranga yo yose. Ahubwo reka nzite mbwira n'umuntu abe yadusura. Ariko se ntabwo ari ngombwa ariko. Nta kindi ubwira umukozi ariko genda uzane amafaranga. Ese abantu baba baguhamagara. Sha ni ku kazi babanesheje umutwe bihorera abangaba. Ese umunsi uri bukore? Ntabwo ndi bukore nyine. Niyo mpamvu niriwe hano. Noneho gira. Njye kuri banki se? Numvaga nabi reka kujyayo. Urebe inoze urebe ikarita ujye kuri banki uzane amafaranga. Uzane 70. Turajya Kabuga. Ntiwanamenya igihe twajyana n'umushyitsi wenda. Okay. Ngaho reka ubwo ngende nakundi. Kuva ari wowe unumye. Nta kibazo. Uyu mugabo se umbwiye kujya kuri banki z'isaha koko. Alo Sheri. Bimeze bite se? Waramutse neza? Uri mu rugo se? Nahise wansuye ko madamu hano amwohereje nyine tukaba turi kumwe kandi ashobora gutinda. Ayashambwiye. Uraje? Oh wow. Okay, ngaho mwana nta kibazo ndi mu rugo harakinga uhite winjira. Okay, urakoze. Thank you. Ntabwo ubizi ibintu byabaye. Uzi wanjye yari yanyigiranye. Ese ko mbona budashya. Mbura ntajya se. Nta kibazo wowe ntabwo ujya ubwoba. Wicare. Cyangwa nta kibazo. Cyangwa ubundi tugiye kugira vuba. Madamu yaza twafata. Umugabo wanjye shanitesha mo. Ibaze ko yari yanyiye ngo nta mugore w'umugabo ngo wambara nk'uku nambaye, reka yanurumbuye ngo yagiye ngo mu muganda. Ngenda nabikunda maze. Ese bitanabikumbuye. Mbese ko utararetse kunyereza amafaranga. Nyine tu naragize akantu k'akabazo ariko nyine so wese ko ntari bijyanye nawe. Ako nta muntu uri gukomanga. Kanzi ndebe. Yari kugira akomanga. Madamu izuba. Baba ku gipangu. Ninde ukomanga? Oh my God, wishe. Chérie ndagarutse. Okay, ndaje. Nsanze uyu munsi kuri banki batakoze. Ndaje uretse ndaje. Uretse ndaje. Nsanze banki batakoze rwose. Se chérie uri mu biki? Ndaje. Aka kanakumiro noneho. None se wabaye iki? Chérie ndaje hari akantu ndimo ndatunganya hano mu cyumba. Aka nakumiro noneho. Okay, chérie genda. Chérie noneho wakwinjira nta kibazo. Okay. Je, None se biciyemo? sha biciyemo aho naringiye ariko nsanze Amafaranga urayazi se? Reka. Chérie wibagiwe ko wantumye kuwa gatandatu wowe nanjye nkagenda. Kayi kuwa gatandatu ntabwo bakora. Oh la la. Kuwa gatandatu ntabwo bakora niyo mpamvu. Nta kibazo nyine. Turakoresha ayo dufite. Nta Ariko kibazo. nawe wari untumye. Nyine ariko uri no kureba ahandi hantu wari guca. Wageze hano wandaya we hano wageze ute wafashwe iki se siba Wowe nakubwiye umva sobanza ubuzima twese twafashwe. Uze turasohoka gute siba wambonye wasize unyingiranye siba wowe sangayo uri muri toilette uri mu kigwanga muri toilette shaka aho ngaho Urafatwa wowe banki. Mbega amagambo hano ndagupfubura. Siba jane siba usikunshima burya Kuki uza aka kanya ubundi? Hari hafunze. Yego se. None se wari guhita ucana ukadufata ibintu byo kurya? Yego. Ayiwe imbeba. Genda. Ibyo mbabwira mwese. Ibyo mbabwira. Chérie uriya mugore ninde? Erega uracecetse uraho. Ariko na Ruth ukambwira uriya mugore uwo ari we. Kamusobanurire chérie. Urasobanurira iki kandi wafashwe uri indaya? Uyirinde. Mwe mwitonze gatoya. Ibi ni ibibazo mwese moto. Ibi ni ibibazo si ibibazo. Mwese mubyitegereze. Chérie ninde? Bishyire mu gaciro. Byabaye. Hari icyabaye kakiragasa. Nzi n'ibiki byabaye iyo nsohotse se winjiza abagabo hano mu rugo. Kwidefanda ubwo ngubwo. Uredefanda ngo gusa ni madamu uri hano ukozwe ni. Uri sano we wahageze. Ni umusore ninde? Wandaya. Ni umusore ntago muzi. Wandaya. Ahubwo wowe urambwira uriya mugore uburyo yageze muri iki cyumba. Ariko mana we yahageze gute? Uretse gato mureke tuvugishe ukuri. Ukuri niko gukiza abantu. Nabyukuri mukambwira uyu mugore icyo yaje kumara hano. Ni wowe ubundi ndeba. Ni wowe ndeba. Uyu musore ni wowe. Tuba mu nzu turi babiri. Ubundi muretse muguma hano ngaho mwese. Ubundi bandire mu nzu gute? Ni gute uzanira abantu mu nzu? Nta nubwo bose mbazi. Uyu mukobwa ntabwo muzi n'agasore. Oya aba bantu urabazi ntabwo byavamo. Ntabwo byavamo. Njyewe ndahita mpakira nigendere. Reka tutuze, reka tutuze tubiganire. Tuganire ibiki? Turaganira ibiki? Unyinjiriza mu cyumba abagore, turaganira iki? Nta kintu turi buganire. Reka tubiganire, usubize ko ngukunda. Ubuse barajya he? Oya barajya he? Bataducika. Barajya he? Oya nibasohoke baza. Ibi ntabwo nabyihanganira. Icara. Nibicara hano umbwire. Ntabwo ibyo byavamo. Ndamubana umutwe. Ngewe cyangwa kubita ibi. ibikombe mubibone. Mubibone. Urumva? Tuza tuza. Sheri tuzi hano. Oya ndamukubita igikombe mu mutwe. Ihangane. Reka tworoshye ikibazo. Nawe ndamenye ukuntu winjiye hano. Ntabwo uyu mugore acika. Ndamenye ukuntu winjiye hano. Imbabazi iki? Ntabwo ndi bwihangane. Utambwiye uriya mugore ukuntu yinjiye hano. Sheri ihangane. Yajemo nijoro se basi. Aba bantu baraye hano. Ahubwo si we yaje. Cyaje kumara hano akagore we.